Gouvernementales et leurs alliés mènent sans relâche des bombardements ainsi que des attaques systématiques et généralisées contre les populations civiles. Slogan. Le silence de l'Union européenne tue. Le silence de l'Union européenne tue. Le silence de l'Union européenne tue. Le silence de l'Union. Ngo "Le silence de l'Union européenne tue", iyo ni slogan cyangwa umuvugo w'uruvugiro w'Abakongomani bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda babarizwa mu gihugu cy'Ububirigi, ariko hari n'abandi baturutse mu mihanda itandukanye yo hirya no hino mu Burayi. Ubu tuvugana hari abamaze iminsi 2 hariya, hari abaraye bagenda iminsi 2 ishize, bose bagamije iki? Bagamije guhuriza hamwe barwanya cyangwa se guhagurukira hamwe barwanya ihohoterwa rikorerwa Abakongomani bose muri rusange. Biratangaje kubera ko ni bose, kubera ko ubu tuvugana yaba mugenzi wacu watubereye yatugaragarije amashusho y'Abakongomani bavuga Ikinyarwanda batandukanye, harimo abo muri Ituri bitwa Abahema, harimo Abanyamurenge bo mu majyaruguru hepfo, murahazi, hepfo za Minembwe, Uvira n'ahandi, harimo ndetse n'abo mu majyaruguru b'Abagogwe, Abanyamasisi, Abanyarucuru n'abandi. Ariko igitangaje ni uko bivanze bose hamwe n'abandi Bakongomani badashaka intambara, badashaka ko hakomeza kuba ikintu cyitwa akarengane. Bakomeje bavuga ko barenganye, bakomeje nako kurengana nyuma y'amasezerano y'agahenge bahawe na Tshisekedi, perezida wa Congo, na Neva cyangwa se perezida Evariste Ndayishimiye wo mu Burundi. Bose baba bagiye babasezeranya amahoro mu buryo bumwe cyangwa ubundi, bati ariko ayo mahoro nayo twabonye. Abo n'abitwa Abarwandophone ati nta mahoro tubona, ntabwo twumva ukuntu badusezeranya amahoro barangiza bakohereza za drones, bakohereza aba FDLR, bakohereza ba bandi bose tutarondoye ubu ngubu n'Abarundi gutera abo bantu, kandi nyamara barabasezeranyije amahoro. Ati ibyo rero nibyo bitumye duhaguruka kugira ngo turwanye icyitwa akarengane, ubwicanyi bukorerwa Abanyekongo bose muri rusange. Bahuriye ku ngoro y'umwami w'Ububiligi, barakomeza bajya no ku ahantu henshi hatandukanye, harimo n'ahitwa kuri Union européenne, ni ukuvuga ngo ni icyicaro cy'Abanyaburayi cyangwa se cya Europe cyangwa se cya Europe, bitewe n'ururimi wumva neza. Yari imyigaragambyo yari peaceful cyangwa se pacifique mu Gifaransa, aho leta y'Ububiligi yabemereye kwigaragambya kubera ko ntabwo bigeze barwana, ntabwo bigeze batuka, bo bagaragazaga agahinda kabo, nta kindi kibazo cyari cyihishe inyuma, kandi koko isi yose ikwiye kubumva. Bakomeje bavuga ko isi yose yacecetse, baracyakurikirana amakuru yaturutseyo. Ibindi ni ukuvuga ngo barakigaragambya, bigaragambije, ngo "Le monde se tait", isi yose iracecetse, nyamara abantu barimo kuribwa, abantu baricwa, abantu barahunga. Hari umwe mu bayobozi babo yavuze agahinda ke, avuga ko amaze imyaka 30 mu buhungiro. N'abandi bagiye bagaragaza ibibazo bagize. Twaba bagize amahirwe, turabakira iwacu mu Rwanda. Abenshi barabishima, utabishima n'indashima. Murakoze, murakarama.